numva ikindi gitero ubu dore imbogo dore imara dore imvubu uhu nibyo ariko uko biri ngewe abantu badukurikiye ntibaze kunseka urumva ntabwo iyo mpano sinasinzira umutima wari uhagaze utya nimvamo ndajya he ndavugaho ndabananurane ndabandebe aguhaye urahangayika amavuta baraberetse naje numva ni amavuta pe ariko mfite ijambo rimwe ntabwo uko mbere yo kugenda nafashe ibihe byo gusenga mu hantu ziramanuriye arambwira ngo mva ukuntu imana ivuze imana iravuze ngo izakugenda imbere kandi shyize imbere yawe ibihugu bigera kuri bitanu ugiye kugenda amahanga arabanza arambwaga igihugu kimwe ugiye kujyamo kigiye gufungura ibiza genda yesi uwawe azagukuzi ngendanwa numva arabivuze nk'uri mu mwuka numva arashobora kuba yarari mu buhanuzi bukomeye arimo aramva umwana yarazi karimo aranjugunya ariko kumbi yarari kubishyira mu maboko y'umugabo ukomeye cyane uruta abandi bose uwo yese ureba utananirwa we nagezeho mugezeho numva aravuze ngo mwana wanjye ijambo rya mbere ngo nzakugirira neza ndavuga niyi neza y'uyu mugabo ngomba kumubi imbere kugeza igihe nyiboneye nzakugirira neza buriya ijambo riva ngo nzakugirira neza nari nzi ko mubarokore ari ahantu umuntu agera akaruhuka ari ahantu umuntu agera akishima ariko nasanzemo amagambo mu barokore nasanzemo amagambo menshi wasengura umukobwa bakakwita umusambanyi wahanura turavangiwe bakaguca intege nagiye muraneho n'ibintu byinshi bica intege ariko noneho ikintu navuga cy'amagambo amagambo menshi magambo umuntu umuntu akakwishyiramo akakuvuga nabi kakuvuga nabi basuhuza inshuti bakunze ibirembo ryera tubifuriza umugisha w'imana tubifuriza gukomeza mukagubwa neza kandi tubahaye ikaze mwinjire muri iryo rembo kandi irembo se ni kirisito ni kirisito ni muze mwinjire muri iryo rembo mwinjiremo kandi mwinjiremo neza abari mu burayi abari muri amerika abari ahantu hatandukanye kuko irembo rwose rimaze kugera henshi cyane kandi tunabona ko mwafashe ibiganiro byacu mukagenda mubiha abandi abandi nabo bagenda babihereza abandi mu by'ukuri nimuhabwe umugisha rero ni muri cya kiganiro imboni y'umuhanuzi tugize umugisha tubonye ni umuhanuzi ufite amateka fani kandi noneho ni umuntu imana yavuzeho imana irimo ikoresha ibitangaza ariko agashyaho nyine ubwo tumufatiranye amaze igihe mu ngendo z'ibihugu bidukikije aho yagiye akora ivugabutumwa butumwa araje kutu ukuntu mu mahanga biba bimeze atubwira ukuntu porotokole yari imeze nabonaga amavarisi waguze umeze nk'umuntu ugiye gushyingirwa hari hari ibintu byinshi byari bikomeye fane rero muramuzi ariko reka abanze abibwire uraho neza fane muraho cyane ibwira abantu bari ku irembo ryera bagukurikiye murakoze cyane banje kubasuhuza mu izina rya rezo amahoro Yesu atanga abe muri mwe hari haciyeho iminsi itari mikeya duherukana kera ndabahobereye mu izina rya heza reka duhobera abantu bo hirya no hino abadukurikira ndabizi irembo ryera rirakunzwe cyane umuntu wese aravuga ati reka njye kureba ku irembo ryera kandi uriye izina ryo hantu ndibaza n'ibihanyuzwaho byose birera kandi bishushanya irembo imana rero ibaha umugisha kandi mwahisemo neza amazina yanjye nitwa nikuze furansine bakunda kunyita fane hamandi umukristo Mm -hmm. ni umukobwa mm -hmm. yesu aduhanaumugisha mm -hmm. fani rero amakuru yaramamaye ko mumaze mm -hmm. igihe mu bihugu by'amahanga uraza kubitubwira ariko wenda duhereye hasi mm -hmm. mbere y'uko wamamara ari hano mu rwanda abantu fani baramuzi ari za uganda za kenya za tanzania mm -hmm. mu burundi ahantu hose umaze kwamamara mm -hmm. ndetse no mu minsi iri imbere hari amakuru ariko uvuga ko ushobora indege ukajya mu bihugu by'uburayi inkongi ndetse n'ahandi ubundi fani reka tumumenye tumuhereye hasi fani ni mu ntoki fani rero fani ni amateka kandi atoroshye hari igihe bijya bigora umuntu gukurura he no gukurura mu bwana bwe aho hose bikakugora ariko fani n'umwana wavukiye mu bikomere akurira mu bikomere ariko yomorwa na kirisita reka nkungereho n'akandi wavukiye mu bikomere ukurira mu bikomere ariko na none ukomezwa na kirisita yesi aguha umugisha cyane rupfa ni ibintu biza bisa ni ibintu bifitanye isano ariko imana ishimwe kariyo ijyayo muri mitima y'abantu fanny ni umukobwa uvuka mu bana umunani urumva iwacu turagutse turagutse ngo ujye ngu ndu kane ubwo bamwita ngo uke hari ubuhe hari ubuhe hari ubu bw'ivi ni ibyansi nta ariko ngende umwana wa kane iwacu turi umuryango rero wagutse ariko ntago twagiriwe umugisha wo kuba bose baramenye kirisito muri uwo muryango w'umupapa witwa sindambi pascal na mpamvu urumva ariho iyo ababyeyi bose ndabafite n'igihe wavuyemo menya kirisito imana inanoranyamo bajya bavuga ngo nta muryango ubura ikigo rye ariko nanone nta n'umuryango ubura umunyamugisha rero mu banimana yatoranyije yanoranyijemo muri uwo muryango ingira umukozi wayo rero urumva gutoranywa muri abo bantu bataramenya kirisito ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye iyo usubije ubwenge nyuma nkibuka byinshi njya nibuka ko inkoni za mbere nakubiswe na data yankubise ambwira ngo reka nuzongere gusubira mu barokore papa arankubita cyane arankubita nyuma azunguza umutwe hari nawe aricuza kuko yankubise avuga ngo mbwira uzasubirayo ntizinzasubirayo uzasubirayo sinzasubirayo gutyo duharira ngera ku gihe numva ijwi ribuze ryo kumusubiza ndacecekara kubitara kubitara kubita ageze njye harandekatirekanjye kukunywera byeri ndagaruka nyamara ibyo wigiye biragushiramo asigaho ngansiga mu cyumba nyingiranye ariko nkumva ibintu byaba ndabikunda nkumva ndabikunda nanjye sinari nzi ikintu kibinsunikamo kibisunikamo njya gusenga rero mu rugo bari abakatorike buriya hari abantu bakunda idini ryabo bakaba banaripfira wacu iyo bakundaga iryo dini rya katarike bakaba bavuga ko n'umwana uzava mu ba akajya ahandi bazamuca mu muryango njyewe rero mvamo ndakana nda kikundira iki abarokore nkazajya njyayo kuko mu bintu nkunda nkunda kubyina nkunda guhimbaza gusipe munsi ntagarutse kacyiru nzabye nzabye kubera iki cyagiye koko tuhabyina ariko amasaha yari make buranzagaruka amasaha ari menshi duhimbaza imana rero bimwe mu bintu byagiye bingururira mu barokore ikintu bita guhimbaza imana uramudiho wabona arabukundaga najya muba katorike ngo mvasimpfashwe nkareba ukuntu Padiri asoma ngo hakurikiyeho iki hakurikiyeho iki nkategereza ko hari umuntu uri butere hari haririwe nkamubura mu barokore nkumva ntizahareru ya nkumva barahimbaza nkumva amavuta ni amavuta ibyo bituma rero mvuga ni nanjye nzajya hehe mu barokore umuryango niwe abyakira urumva rwari urugendo rurerure nza kuva kwa data njya kurererwa kwa mukuru wanjye kwa mukuru wanjye nabo ntibabyumva muri amawange arabyangara bihakanatishwe kicyana mugani ikigize ibiki cyangwa ni umukuru wawe yarabuze atari kose atubungubu atugendere ako kantu wari ugiye gushyira musisabo rero ubwo bagera igihe nabo barambwira ati genda” hari akantu ujya uvuga uvuga ngo amaboko y'abantu yarananiwe hari igihe amaboko y'abana akujugunya ariko amaboko ya kirisite akaguterura kariya kantu kajya kamfasha rero nanjye nabaye nk'uwatawe n'amaboko y'abana b'abantu ariko amaboko ya kirisite aranerura naje gukomezwa n'ijambo rimwe n'ikintu cyankomeje mu gakiza nagiye mvuga nimba mama mpamakanyanga umuvandimwe akanyanga haryo ubwo nzabuwande reka ni uwa wa kuko data yigeze kunuka ijambo ryiza nakunze ariko icyo gihe bwo ntago nigeze ndikurura ubundi kurikurura uyu munsi yigeze kumbwira ngo genda mu bana nabyaye nurimo genda uwo yesu wawe azakurera gukuze abimbwira mfite imyaka icumi n'ine cumi genda yesu wawe azagukuze mu myaka cumi n'ine kuva aho ngaho rro nahise numva umugabo witwa yesu mm. ari we koko kunyuza mm. si yaranutse neza abantu badukurikiye baze kubitubwira icyo gitutsi ni cyiza genda yesu wawe azagukuze ngendanwa numva warabivuze nk'uri mu mwuka numva arashobora kuba yari ari mu buhanuzi bukomeye yari arayakuvumya ariko arimo aramvuma yarari aseka arimo aranjugunya ariko kumbe yarari kubishyira mu maboko y'umugabo ukomeye cyane uruta abandi bose uwo yesu rero utananirwa niwe nagezeho mugezeho numva aravuze ngo mwana wanjye ijambo rya mbere ngo nzakugirira neza ntavuga iyi neza y'uyu mugabo ngomba kumubi imbere kugeza igihe nyiboneye nzakugirira neza bura ijambo riva ngo nzakugirira neza mushumba ririmo ibintu byinshi nzakugirira neza ineza y'imana nta kintu kitari ndashaka ko tutaragurika kugira ngo ibintu byawe tuze kuza kugera ahantu tugira igiterane cya mbere wihaniyemo ni icya ryari cyari cyigishijwe n'andi n'umubiko wibukaho igihe igiterane na giterane n'igeze nihaniramo Ha, ahubwo hari gurupe nagiyemo mm. yabaga hano mu birembo yitwa grupe abarashi iyorupe yita baashi niyo aiyem bakundaga mm. gusenga mu cyumba cyanijoro ndetse mm. na kumanwa mm. kuwa kabiri mm. no kuwa gatanu noneho iyominsihoo ihayemui cumi nineuminda ngibyo ihanye ndakomeza mtanyaokubatizwa Njya jya kubatiriza umunsi wuzura umwuka bwa mbere ushobora kuba ubyibuka ku buryo n'ibintu byakubayeho biragoye ariko wenda nyiri mu cyumba bwo nararotaga nkerekwa ibintu biri aho nka bibwira abantu bakuru bakansomurira bakavuga ati wa mwana uzavamo umuhanuzi ukomeye ariko umunsi wa mbere nuzura umwuka wera nawuzuriye mu mazi nari ndi kwigira umubatizo muri muri adeperi rukurazo hanyuma kuko muri rukurazo na yorodani bagiraga twajyaga tujya kubatirizwa mu bibare rero mu bibare mu mazi nagiyemo nari akantu kagufiya kareshya gutya gusa icyo nibuka narasimbutse narasimbaguritse amavuta aramanuka twuzura ni muri wi si njya numva mbikumbuye ibyo bintu mu mazi hafi hejuru none n'umushumba nawe wari uri kumbatiza nawe uramufata abadiakoni bari ku bari baje kumfata kandi bahanagura n'abatiwe byabaye muri wi gusa n'igewe umuntu watinze muri yorodani kubera gusimbuka ibyo byo ndabyibuka ntago nzabyibagirwa uyu muntu arahiye uyu muntu rwose ntituzi bye nkomereze umurimo mu masizi kuva aho ngaho rero niho naherewe imbaraga z'umwuka wera impano yari iri muri ngirahishurwa nangira kubwiriza ubutumwa bwiza umunsi wa mbere ntangire kubwiriza ubutumwa bwiza ubwo turi gusimbuka ntari bukakubaze nk'ubu ni imigutimana yo kubwiriza umaze kuba icyamamare ugeze kure ubwo turaza kugenda tugere mu mahanga tugere tugaruke ubwo turaza guhere ijambo rya mbere wahereyeho ubwiriza uhagaze imbere ya reka nk'ubwire mushumba ahantu hambere natangira kuzura umwuka wera ni mu mazi ahantu none hatangire guhagarara imbere y'amaso y'abantu benshi ni mu giterane cyari cyabereye ahantu kitari icya deperi cyo aho tujya twita ngo ni mu macaca ndabyibaka nari ndimo kwa ku umuntu aba arimo aribyinira sinari ntaratumiwe noneho uwo ari ukiyoboye ajya mu iyerekwa arambona ambona mu mwuka yahise avuga ngo iri terani ririmo umuntu w'imana utazwi n'abana b'abantu ariko imbere gato yazamenyekana Nanjye ndamutegereza ahita avuga ngo uwo nta wundi hano mu bana bari hano harimo umwana w'umukobwa ndimo ndabona ibintu bimurimo nkumva nashyira mikoro hasi akayobora kino giterane ariko kuko bitakunda ndagira ngo tumuhe umwanya tubwirize aha tubwirize bahise mpama ijambo mpama ijambo ni ubwa mbere ngiye guhagarara mu bantu benshi ni ubwa mbere ngiye kuvugira imbere y'abantu ahita avuga ati reka tumuhe umwanya atubwirize ndi kubona muri we nkubeshye ngo nagiraga bibiriye nayo nari mfite narahagurutse nibuka ko hari ijambo nigeze kumva umuntu uyigisha rivuga ngo kuko umwami imana azanabara ariko utazi ntaho byanditse umwimvugire ibintu zinarinze ahantu iri jambo riri iri jambo ikintu nahagurutse mvuga gusa ndabyibuka nahagurutse ndirimba si kamwe kavuga ngo biva mu gusenga biva mu gusenga ako gakora sikara bamfasha abantu barafashwa ndagenda nkubitemo wa ndabyina abyina Imana imitima y'abantu irabanza igira gute irahembuka noneho nshaka ijambo ntibwigishe ndaribura ndetse ndababwira ngo basomeye mwabitekereza nkumva biranze noneho ahita hasi iryo jambo rivuga ngo kuko umwami Imana azanabara nicyo gituma anamwara iryo jambo imana yari imereyemo amavuta turari impanuka turari zamuka turari impanuka turari zamuka nsanga ndibwirije iminota mirongo ine n'itatu abantu batararambirwa wa mushumbama umwanya ataravuga ngo mereza mikoro yanjye aho niho natangiriye kwigisha noneho nka zongera mbona abantu bari kuza kumva esita barama wumaye ijana wumaye senkisa e nkavuga ntibyabintu uzi ko ari byo baravuga atiwavuze bavuze ibintu byiza nanasaba abantu bazajya babona umukozi w'imana bahagaze imbere muzajye mumwereka ko bazi mu mushyigikiye kuko njye yonza guhagurukira mu bantu barakaye nari kwirukanka nari buhita nuruka nkiruka ariko kubera ukuntu nagendaga mvuga ngo kuko umwami Imana azanabara nicyo gituma namwara nicyo gituma nkomera abantu bakagenda buzura umwuka wera bafashwe iki cyatumye nkomeza ndakomeza ndakomeza ni uko uragenda kuva aho rero abantu batwaye akanimero kanjye abandi ati twagukura hehe twakubona hehe gutyo bagenda banumira mu byumba by'amasengesho mu nsengero ngwiyo nguko muri corral muri corral iyo nagiyemo ni imwe inshuti yitwaga inshuti za yesu mu masizi nayo iri ni byo by'umweru bibiri irananira nyivamo rero uzi ko ikora ariya konari numvaga bitajyamo hari impano iba itari iy'umuntu pe najyagamo umva dasi endi ariko bambwira ngo tera ikorasi nkumva ijwi ryanjye ntabwo rigendana na piyano mwumva biranze rero hari umukobwa uririmba ushobora kubuta bamwita vava uramutse dore imbogo uyu mukobwa bita vava dore imbogo ijwi ryo uri wari yuzuye ishatse kumwak iyonjye muri korali korari naobue ndirimbanka dor imbogoekanubwire mu niyo wazaivuga ngo hu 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 hu. Nacho bitwa imano ari yawe Si yo se numvaze ikindi gitero ubu dore imbogo dore imara dore imvubu uhu huhu nibyo ariko uko biri ngewe abantu badukurikiye ntibaze kunseka urumva ntabwo iyo mano ari iyanyi ariko we iyo ari kubiririmba wumva harimo injyana huhu abantu bazi gucuranga bazatubwira ukuntu bayicuranga hari ijwi hari ijwi umuntu agira akaba yaririmba rikaba ririmo na biti eaɗokou za sa kawa d0diani waa a 0diani wala wano fam e bakora neza batatubwira ingingo ya dore imbogo ngo ariko ngo bagiye kumusohorera iri cyane reka ari mu mpano yiwe tubigire dute mwigane se ntiwananega n'amatwi buriya ntibeshye nkajya ariyananye nkayihimba ushobora kutanega amatwi kuko si impano yange umuntu wese agira impano agira impano agira impano ye kandi impano ye rwose arahitinze tumutega amatwi n'uburumva tunamuvuzeho ni ikigaragaza ko ari mu mpano yiwe ari mu mpano mu cyerekezo kizima twamubwira ngo kuraje ariko ngo uyabaye n'ubunyamasengesho buryo umwana nawe yari yamubwiye ko azamama herega buri ibintu byose ibintu byose biberaho mu mugambi w'imana ntoreze aho atamamaye ni hehe aramamaye pe tudatinze hanyuma icyo gihe rero umwuka ababaye muri wowe akoze imirimo ikomeye hanyuma ubonyura bwirishe ibintu birakunze ngeko n'abantu baguha utu nomero uzadusure mu masengeri uhageze se wabwirije irihe jambo kuko irindi wari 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 ikintu kigora iyi iguhagurukije ni guhagurukije uru muvugabutumwa icya mbere ni ugutinyuka amaso y'abana b'abantu bwa mbere iyo ubashije kubikora kandi ukabikora neza ubwa kabiri ntabwo bikunanira nahise ngira umwete wo gusoma ijambo ry'imana ndasoma nkasenga nkasoma ngasenga n'abana naryamye imana ikanzanira imirongo yo muri bibiriya ikanzanira imirongo yo muri bibiriya ku buryo nde buze kubabwira ngo musome muri daniel noneho wa murongo musomye uko uko maze kuwusoma imana ikagendemo ubusobanuro nkumva ndikusobanura nkasobanura ku buryo mbwiye ngo mvuye aho ngaho aho ku gatuti najya hirya ukambara ngo asubiramo ibyo wasobanuye nashoboraga kukubwira ati reka ari kuramenye simbizi rwose kuko ni igikorwa cy'umwuka cyabaga ari igikorwa cy'umwuka ari gukorera muri ngewe kugira ngo nkuzangere ku rugi uyu munsi uri umuhanuzi ukunzwe kandi uhanura ibintu byinshi bigasohora abantu ba tumaze kujya twakira ubuhamya bwinshi bw'abantu batandukanye ari abari mu rwanda ari abari mu mahanga bavuga ko umukobwa afana ari umuhanuzi ukomeye kandi ufite amaso uyu munsi wahanuraga bwa mbere wibuka uwo wahanuriye nibyo wabubwiye icyo cyo kiratsinze ntabwo nabyibuka bushumba buriya ibintu by'umwuka biratangaje kuba wabisobanurira umuntu utabizi cyangwa utabyumva ntabwo nyine yabyumva kuko natwe ugiye kwibaza ku bintu by'umwuka uri mu mubiri ntabwo wabyumva birangira utsinzwe rero ibintu by'umwuka ni ibyo nyine n'ubu tuvugana imana indebeshejeyo nkahita nkubwira ngo nivuze ni nka nagera mu murugo utambaza ngo wavuze ibi ntabwo nabishobora ibyo ni ubumana bwayo ako gasendimana yitega gukuramo ikajya kugabika ntabwo nzi impamvu iyo uhita igavanamo ikagenda ikakabika iragenda ikakabika pe fani kuri ubu uvuga butumwa urimo ukomeje kuzamuka urimo ugenda kure ukaba ukunzwe cyane ni nzihe nzitizi ubona muri uko kwamamara kwawe mbere yuko tugiye kugera ahandi ngiye kukubaza ni nzihe nzitizi wabonye mu gihe wari utangiye uyu muhamagaro ni ibiki bisa n'aho byakugoye wenda mu cyiciro cya mbere ikintu cya mbere cyangwa umuhamagaro w'ivugabutumwa nagowe n'ikintu cyo kumva ko nanzwe n'umuryango kuko mu buzima bwanjye nkunda umuryango wanjye. ndabakunda menya n'umusazi iyo haza kubamo n'umusazi ariko akitwa umusazi wo mu maraso yanjye nari rib umukunde rero ikintu cyangoye ni ukumva ko banyanze ikindi cya kabiri cyangoye nari nzi ko mubarokore ari ahantu umuntu agera akaruhuka ari ahantu umuntu agera akishima ariko nasanzemo amagambo mubarokore nasanzemo amagambo menshi wasengura umukobwa bakakwita umusambanyi wahanura turavangiwe bakaguca intege nagiye muraneho n'ibintu byinshi bica intege ariko noneho ikintu navuga cy'amagambo amagambo menshi magambo umuntu umuntu akakwishyiramo akakuvuga nabi akakuvuga nabi akagusabya agasenya izina ryawe icyo kintu cyagiye kigora kingora cyakira kandi ntabugingo nubwo buriya umuntu wese ajya agira uruhande rw'imbaraga nuruhande rw'intege nkeya rero ikintu kijya kingera aho nka ba febure ikintu cyo kumva ngo bambuze kumvuga nabi biranyica biranzonga ariko nturakomera ubwo niba ari rwo ruhande ugaragarije abakwanga yuko iyo bakubuze nabi bikwica ntubahaye umwanya wo kuvuga kuko bashaka kupfa turaza kubikatinga ntabwo tubikureho ntabwo tubikura ikindi igihe wenyine reka nkange niba hariho ikintu kintera imbaraga niyo nabonye umuntu mvuga kubera ko kumvuga kwe kungirana kujya gusenga kunjyana kuba amaso muri icyo gihe noneho nkawe nkaba najya nakomera nkahora mpanganye no kutamera nk'uko yavuze n'ubundi bajya bavuga ko imbaraga z'abagabo ntaho zahurira neza abagore turi nzabyo zoroshye biravuze ngo wowe rero impamvu ukomera no mu busanzwe uri umugabo ariko byewe ntitubahaye urwaho rwo kugira ngo bavuge byinshi cyangwa n'iyo babivuga ikintu cyabereka ko dukomeye ni uko ibyo bavuze mudasa nabyo tudasa nabyo ibyo bavuze ibyo baneze hari ukuntu usenga uri umukobwa wa mukristo bakagutega ikinyenda jambo imana imbabarire rivuga niba ryumve nabi bakagutega kubyarira mu bukobwa muntu wese ejo azaba yabyaye arajyijwe azabimaramo kangahe ejo azishingira bakabirema ariko bakabona umwaka urashize undi mwaka urashize ukagera mu myaka nk'iyongezemo ibyo bakwifurizaga bitarakugeraho ni ikintu gikwiriye kubereka ko amagambo yabo atazabuza imana gukora ikiri geretse kuri icyo ni ukuvuga wenda n'uvuga na ni yumve kuvuga ko ntibishobora guhindura icyo imana yatekereje ntabwo bishoboka kandi ntabwo ntabwo umuntu umuvuga ngo se nibyo umuvuza ahubwo iteka usanga ateye imbere bishije uko wabikomokoko umuntu yabitekereza cyane hanyuma mu by'ukuri fani ivuga ko ryawe rimaze kugera kuri ubu witeguye ute gukomeza kugera sigise y'ukuntu uri kwamamara bigeze uyu munsi ni izihe ngamba wafashe kuko ubu ugiye kuba umusitari ugiye kujya uhura n'abasitari ugiye kujya mu biterane bikomeye uzajya uhasanga abantu bakijijwe n'abandi bakijijwe gahoro kandi uri umukobwa mwiza uzagenda guta ingamba ya mbere nabifatiye naje gusanga bavuga butumwa ikintu cya mbere kitwica ni icyubahiro duhabwa bavuga butumwa buriya duhabwa agaciro kenshi abantu baha imana agaciro iturimo natwe tukabigena nyine tukabiporofitiramo tukabyungukiramo rero icyo cyubahiro cyubahiriye umuvugabutumwa akigendeyemo cyane usanga yishyize hejuru akikakaza hanyuma kwa kwishyira hejuru kwe bikamuzanira ubwibone ubwibone bukamutera kugwa rero ingamba ya mbere nafashe naravuze ngo mpana uzame guhora nciye bugufi icyo ni icya mbere guca bugufi muri uyu muhamagaro nicyo kintu numva nakimakaza ku buryo hari n'ahantu ngera ukabona umuntu yazamutse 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 kandi bananange mwigisha mukuru bafite ariko ukabona uwigishije iry'urufunguzo yasuzuguye abantu bose niba asuzuguye abantu afite ijambo ry'iminota makumyabiri bamuhaye nk'abayobozi ahabwa isaha bizagenda bite ugasanga nkatwe nyine ubwo tucyica yataranamenya n'uwadutumiye nuko twahageze ugasanga yaduciye amazi wajya no kumusuhuza akaguhereza imitwe y'intoki rero ibyo bintu bikagenda binyigisha nkavuga ni weya imana izame guhora bugufi icya kabiri izame guhora insenga muri gihe amasengesho gatatu kwimakaza kwirinda kwirinda no gusenga kwirinda no gusenga no guca bugufi nibyo bizashoboza bikambashisha muri uyu muri uyu murimo ndetse no muri uru rugendo yego izo ni zimwe mu ngamba wafashe zishobora gutuma ukomera unahagarara neza kandi ukagera ku nshingano zawe muri make ufashe urugendo ugiye mu gihugu cyo hanze muri bihugu twegeranye ugiye mu ivugabutumwa ni ibiki ugenda wagiye utekereza iki ngenda ikintu cya mbere natekereje icyo gihe bwo ngenda bwa mbere nari mfite ubwoba ubwoba nari mfite nari natumiwe n'abantu ntazi noneho ngendera kuri telefone bambwira uzagenda gutya uzamara iminsi ingahe kuko nabanje kugenda ngiye mu nuza mu modoka kandi ari urugendo rurerure noneho nambutse igihugu ako kanya telefone ihita ivaho hajyamo icyo bita rumenge ndagerageza telefone ndafunga ndongera ndafungura biranga negera umuntu twari turi kumwe iruhande rwanjye ngo mutire telefone nsanga ntabwo yumva ikinyarwanda noneho hari akantu kamwe mzi ariko nako menya n'akazi neza nimba nabonye ko bikaze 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 ndiyeranje hagarika kiremo aya kavukire kiremo nta yuko ndu kigali ubundi ndebe ko nakwikura aha hantu ndamukoma arandeba givimi mayifone ntumvaze ngo bisobanurire iki ntumvaze ngo bimeze bite gusa disi nawe yarambonye nuko yagiye yumva mvugira kuri telefone mbere tutarambuka yumva ko ndi umunyarwanda pire yumva ko nta n'ururimi rwatura turye niyizigiye akuramo telefone arangijanya akanimero ndazimuha ubwo twakorana mu ma siri mu marembo nk'ikiragi nyine ndamuhereza agiramo za nimero turahamagara duhamagaye dusanga ya nimero ntabwo iriho nayo nimba ari iyabuzerezo si mbizi noneho nangiragusenga na mbwanimana ngiye kurindagira ubu se ntiyumvishaga ko wambutse igihugu nta wundi muntu uriyo wakumva ikinyarwanda ko nimba ari mu bugande abantu bose bavuga ikigande nimba ari muri kenya abantu bose bavuga iki icyongereza nkumva rero bineye ubwoba isi isi irashize twaragiye ahubwo abandi basinzirira mu modoka nge sinasinzira umutima wari uhagaze utya nimva mo ndajya he ndavugage ndabananurane ndabande ndavugane nanjye numva ni amavuta pe ariko mfite ijambo rimwe ntabwo uko mbere yo kugenda nafashe ibihe byo gusenga mu hantu uzi arambwira ngo mva ukuntu imana ivuze imana iravuze ngo izakugenda imbere kandi shyize imbere yawe ibihugu bigera kuri bitanu ugiye kugenda amahanga arabanza arambwira ngo igihugu kimwe ugiye kujyamo kigiye gufungura ibindi hariya amanurira hariya amanurira bwa bwoba bwaza nkahita nibuka ko Imana yavuze ko iri iruhande rwa nkahita nuza nyine nkikomeza koro ndagenda igihe nzagere kera kabaye tugeze muri gare mvamo mpita mbona umuntu uparitse ntaragenda ni si wowe bagutumye si batumye kumfata mbese urinde mvuye mu rwanda umuvuga mvuga si wowe batumye kumfata ngo iyi ngogo tugenda anyungurira imodoka rwose ntubashywe meze neza mwana ni nziza mwitawee ubwoba burashira numva ndatuje nkayunguku none unangira gusenga rero atamavuta agaruka ubwo si wari uza kujyanye aho yarangiranye yari ahazi kuko narahageze bitabwaniye imamagarira umuntu wanumiye yitwa gutya na gutya baramuhamagara ni wowe turavugana ati okay niba kuzane mbangeze ujya mu hambere kampala ndahagera ntakenera abanza ndaruhukaho ndangije njya kwigisha hanyuma ugiye kwigisha rero wabigishije guke nsakara ibireberera uwene ntuvuga byose urumva bari baba bavugaga ikigambo cya gatunda ntago kajya uvuga ati ikigambo cya gatunda we barenyo naragiye ndigisha Nyine bisanzwe ijambo ry'imana mvuga ijambo ry'imana mbona abantu barimo bararishaka buriya nanibutsa bavuga abo utumwa dukorera hano mu rwanda tujye twibuka ko no hirya y'u rwanda muri ibihugu bihugu bidukikije mm. ni ukuri bakeneye ijambo mm. bataryumva mm. ariko hari ahantu ugera ukabona bafite inyota ukabona bafite inyota ukabona bakeneye kumva imana bundi bushya rero mm. nahagiriye ibihe byiza mm. kuko iteka iyo umuvuga butumwa arimo arabwiriza mm. abona ko imbereye hari abantu bari kuenda umuntu usohotse igihugu yego rero nari ndi mu mavuta rwose kandi imana yabanye nanjye yego none se ntibyagutonze kuba uri kubwiriza bari gusemura oya ntabwo byanonze ntabwo byanonze ariko umuntu wa mbere wasemuriye ntihagera na yaransemure ndihangana ariko bwa kabiri kuko urumva nari maze no kuhamenyera maze kureba uko abantu babo bandeba bankunze mpeta mbabwana uyu muntu uri kusemura mu muhindure mu ndi muntu rwose usemurira mfataho pasiteri iwaho ndamubwira ndagusabye bari wowe unsemuriro ni uko kuko we yagendaga gake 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 nyine ukumva ndimo ndamusiga ariko nsabye undi wa kabiri wawe mu mupasitori waho yari asemuriye bigenda neza ubu bakajya bavuga ati turi kubwira bishopu fani guturuka mu rwanda iki nyinya kigali ubu kigali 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 rugaragara cyane nahamaze nahakoreye amavuna y'icyumweru ariko wabonaga ko abantu bagendaga bahamagarana hari umuvugabutumwa waturutse mu rwanda hari umuvugabutumwa waturutse mu rwanda bahamagarana kandi nabwirizaga amanywa nijoro amanwa nijoro eee over night ku manwa gutyo eee urumva ko hanahamenyera n'ibi n'ibi byihorere burega burarahurwa uburarahururwa burarahururwa burarahururwa mbona ugira ngo usengera abantu yewe nasengera abantu amakuru ari guturukayo arimo aravuga ko imana yakoranye nawe ibitangaza bikomeye ngo abantu bakire indwara abandi barabohoka ibyo bintu kuko byarabaye yewe byarabaye byarabaye hari abantu bafite kwizera gukomeye ntabwo navuga ngo ni ngewe wabikoze ariko nakoreshejwe n'umwuka w'imana ndibuka hari iteraniro nagiyemo ndigisha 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 umuntu umwe arahaguruka yaka mikoro aravuga ngo amaze imyaka myinshi mu itorero asenga ariko n’ubwa mbere yumvise ijambo rimukoze ku mutima rikaba ritumye afata icyemezo cyo kureka icyaha navugiye hano kibi gikomeye cyane arakireka nta kindi cyaha kibaho gutwara ubusanzwe noneho nimbe n'ubusambanyi busanzwe yari umutunganya arakireka aravuga ati njyewe ndabohotse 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 ntabwo nzongera mita numva ndanezerewe ndavugana iki gitangaza cyambere mbere n'iko yanyuriye mu rwanda naho bakijize indwara nahano mu rwanda turabasengera bagakira nuko bataza kuri kamera ngo babivuge barakira barakira kandi koko twizeye imana ishoboye byose twizeye imana ikize indwara nimba koko ariyo tuvuga mu izina ryayo nakaba ibitangaza bizakoreka ariko icyo gitangaza cyabereye kampara cyangoze ku mutima cy'umuntu wavuze ngo numvise ijambo jambo rimuze ku mutima ibingibi mbivuyemo ni uko ubonye ko umuntu yihannye Imana ngo ibintu bikomeye hanyuma uvuye muri kapara ubwo yigana uhita ukomereza muri kenya ugeze muri kenya rero byifashe bite muri kenya naho byagenze neza byagenze neza cyane ko twari twamenyereye twari tukiri mu kirere cyo hejuru yego naho ivuga inzu zo gusarara narasaraye narasaraye na cyane ahubwo kubera gukoresha imbaraga nyinshi narasaraye ariko ijwi ryanjye uburyo risarara ntabwo risarara ngo mbura uko navuga ahubwo riragenda rikitsindagira rikamera nk'iry'abagabo batanu bavugiye rimwe hareruye nuko rimwe ati z'umukobwa ni igifari navugira muri mikorofone ega ese niwe uri kubivuga cyangwa icyago hari abandi baburiye iyi nijoro nirijyane ni nturi kubuvugiramo eeee bakavuga ati ati ibintu birakaze n'ahandi henshi ntago twahasobanura cyangwa se ntago twaje kuvuga aho twageze ahubwo turi kuvuga imbaraga z'imana zabanye n'atwe kandi dukomeje no kugenda birazwi ko mwagiye mu mijyi itandukanye abantu benshi nyine bagiye ba bandika amamesaje bavuga ukuntu imana irimo igenda igukoresha ndetse abantu baratangara bati kuri muntu hari umwana mutoya tukavuga tuterere imana n'ubundi ikorana nawe mudakeka cyane kuko ubundi hari abantu bazi ko imana ikorana n'ibigabo binini n'abamaze igihe kinini cyane n'abamaze igihe kinini ariko bakagira ntabwo babanje gusuzugurira indeshyo umuntu mbere aho nabanjirije kwigisha uwo wari wanumiye yari yambonye kuri sosho mediya none iyo twicaye nimumenye uko tungana hari n'igihe ibi byuma bigukurura bikakugira munini ariko umunsi andi reba yamereye hasi mu kirenge ku kirenge ngeza ku mutwe ntabwo ngo ufite imyaka ingahe Ni mfite makumyabiri n'itanu ni wowe uje kubwiriza ni igihe we twavuganaga ngo numvaga ijwi ryawe ngo numva ngo uri umuntu munini cyane ngo cyangwa mukuru cyane ngo nore ndikukurebamo mu maso nkabonura umwana mutoya ngo mm. ariko ngo tugende yatsi imodoka turagenda mm. nimba yarumvag ko ibyo ndi buvuge biri bungane n'uko ngana nimba yarumvaga ko ibyo ndi bubwirize biri mm. bugaragarire mu ndeshyo mm. simbizi mm. ariko umunsi nigishaho mm. bwa mbere mm. niwe wasabiye imbabazi mbere y'iteraniro yansabiye imbabazi mbere y'iteraniro aravuga ngo tubonye ko imana itoranya kandi igahagurutsa yego ni ikigaragaza ko yari yampinze yari yasuzuguye ariko nyuma birangira amenye gukora kw'imana imana Imana ntabwo ihamagara abakomeye akomeye nk'uko paul yanditse aravuga ngo ahubwo ikomeza abo yahamagaye imana ikomeza abo yahamagaye ubu nyine ubwo urangiye yuko zivuga butumwa yego ugeze igihe cyo gutaha yego mu ijoro ryo gutaha uzagaruka mu rwanda watekerezaga iki byagenzute mu ijoro ryo gutaha nari nkumbuye iwacu nari nkumbuye mu rwanda nari nkumbuye mu rwanda buri nkunda igihugu cyangwe numvaga mbi ushaka cyane kuko ntigiye wihamagariye umuntu uribuze kumfata kugira ngo ajyane aho ndi butegere narura bubama ariko hari umwe wari unyemereye ubwo zuzongera izina ku kibuga cy'indege baruguhe nzasubira niba mbona bitinze kujya hanze ndumva nzasubirayo bakarunzanira bakarukuzanira bakaruguhereza ese buriya n'ibyo ndabyo zisobanuriwe n'iziguha ikaze n'ubundi njyewe mu buzima busanzwe ndazikunda ariko noneho nka ruriya bahereza umuntu avuye hanze ni welikamu ni urakaza neza karibu nyine ukabona ko bakwishimiye yego ehh ngira nawe ko wanzanira icupa rya fata ukampereza tukagotomere ukampaka ji nawe biriya byatsi si ubwo biriya byatsi byubahwe bitewe n'ubiguhaye n'ijambo ribiherekeje uraza ubuwo winjiye mu modoka uragiye usubiye iwanyi ikinyinya ukigera mu rugo wasanze bimeze ya mu rugo warasenze na narashimye utanga amabiswi wari wazanye na shimyimana na jyagane urusengesho wumva mfite irindi jambo ngomba kuvugamo cyangwa icyifuzo uretse kubwira imana ngo warakoze nshima imana ku byabaye nshima imana ku byo yanywesheje nshima imana bitewe n'abantu bagiye ubona badashaka kundekura imana yansize igikundiro rero nashima imana mu buryo bukomeye cyane ubu burakumburana n'abo bantu abo bantu turakumburana turagukumbuye gutyo abantu baharaye kongera kumva ijambo uvuga nyuma yo guturuka mu mahanga wenda mu kiganiro cy'ubukurikiye uzatubwiriza ariko mu by'ukuri n'ubuhe butumwa watanga ukurikije n'urwo rugendo wari wagenze n'ahantu wagize kugira ngo umuntu wese yumve gukomera ku imana ubutumwa nabaha icya mbere nabwira umuntu imana iri guhagurutsa mu gihe cya none namubwira ngo kuraje nkamubwira ngo nazigere na rimwe yita ku byo abantu bavuga kuko imana ni ahantu itakura umuntu ni ahantu itamugeza icya kabiri namubwira ngo ibyo ari guhura nabyo mu rugendo ni bituma asubira inyuma ahubwo akomeze kuko imbere ni heza ndibuka mu ijoro ryo gutabaza nagiye hanze maze iminsi imvuye mu ijoro ryo gutabaza kacyiru aho uyoboye mushumba ijambo nahigishije nubura iracyampfashe ntumvane urahigisha ijambo rivuga ngo ejo hawe ni heza hahishwa amaso y'abana b'abantu ariko imana irahaza rero ejo hawe nawe nakubwira ngo ni heza nubwo ubona uyu munsi ufite inzitizi z'ibintu byinshi bitandukanye uraririmba ati wiyemeye wabwiriza ati reka reka nabyo azi byinshi bitandukanye duhura na byinshi mushungu duhura na byinshi ariko umuntu wese imana ihagurukije ndagira ngo ngwengwe ukomera kandi ukomeza urugendo ejo hawe ni heza yego ese wenda nagarutse gatoya turimo turagera ku musozo uyu munsi ababyeyi bawe iyo bakubona uri ku mateleviziyo nk'uko bakakubona uri ubutangiye kwamamara ugenda n'indege n'abantu bakabwira ati tugiye gufata wa mukobwa wanyu ku ku kibuga cy'indege bifata bate batekereza bate na yahe makuru kuri ugira ese ujya mu rugo gusura abari umuntu bawe ubabwira gute ese ababyeyi bakubwira gute ntibaraguha imbabazi z'igicumuro umuntu cyo kwizera yesu kirisitu ikintu cya mbere umuntu wa mbere wansabye imbabazi ni muramu wanjye. ko muramu wanjye nuko twavunaguye niwe wa mbereye mwarimu ukomeye cyane ajyaga ajya gusenga agafata telefone agahamagara mu rugo akababwira ibintu bibi hanyuma nava gusenga akambwira akabwira abantu ngo nibarye bamaremo byo kurya zikwiriye kurya yamureye ibintu byinshi byinshi ariko ni iby'ishuri ryari ishuri ryangendemo kuko ni umupapa mwiza rero gusa we ikintu cya mbere yakoze nagiyeyo ahantu atuye ndagenda genda nyine nk'umuntu uvuye i kigali urumva nari nambaye neza ndagenda njyanayo n'ibintu bitandukanye nkoresha akantu kameze nka karori kuko nk'umuvandimwe nyine ndabasuye Anjyana hanze ansaba imbabazi arambwira ngo iyo nza kubimenya ya majoro wasengaga mwagushyigikira ubu uyu munsi imana iba yaramaye umugisha ariko kuko nabimenye n'ubundi ntibyatumye imana itakugeza igomba kukugeza arambwira ngo mbabarira sinzongera gusuzugura umuntu usenga uwo ni uwa mbere uwa kabiri data we yamamagaye arambwira ngo umutware biti” umeze ute umutware anyita umutware mama we byaramurenze yaravuze ati iyo abana bangiye bose bari barameze nkawe nakabaye byakaba ari ibintu byiza yego urumva barangarukiye ubu ufite ishema ko batagucyura mu murugozi